Mwongeye kwitwa ndabasuhuje. Tugiye kongera gukomeza kurebera hamwe ibyerekeranye na transmission ariyo main rotor gearbox yo kuri helicopteri ifunzwe kuri helicopteri Augusta Westland 119 119. Hano rero icyo nakomeza mvuga navuze tugitangira servo main rotor servo actuators zifasha umupilote gukontorora indege atavunitse adakoresheje imbaraga nyinshi. Hari iy'ubururu iri muri position y'ubururu ni bayita iri kuri blue position, ifite n'umubare wayo wihariye urangira hariya. Hanyuma hari iyi iri muri position y'umuhondo, niyo mpamvu zifite izi sticker zimeze gutya. So iyi ngiyi nayo ni main rotor servo ariko yo mu ruhande rwa iburyo. Hano iyi irimo hagati iriya ni y'ubumoso. None icyo zikora ni iki rero, zifasha umupilote bakora nabivuze ko yakoze input kuri flight controls, zirazamuka mu buryo ashaka bitewe n'iyo akoresheje. Nasobanuye ko hari cyclic ariyo ya stick yo hagati ye y'amaguru, hanyuma iriya nyine yicara afashe n'amaboko buri gihe ariyo hagati. Hanyuma hari y'uruhande ibumoso ariyo yita collectif, hanyuma hakaba n'ibirenge na pedali. Pedali rero zikoresha umupanga w'inyuma, ntago ndi buzivugeho cyane kuko hano ntago zizamo cyane. Hano igikontorora izi servo uko ari eshatu ni cyclic ya indi yo hagati nyine atwarisha hindura direction y'uburyo n'ibumoso imbere n'inyuma. Hanyuma na collectif rero yayikozeho nkuko nabisobanuye, input yose atanze kuri collectif nukuzamuka up and down. Iyo ashaka guhaguruka akura amaguru ya helicopter hasi ku butaka ajya hejuru mu kirere, atangiye guhaguruka ni ukuvuga ko afata input ya collectif. Yafashe input ya collectif ni ukuvuga ko izi servo zose uko ari eshatu, yaba iy'umuhondo, ubururu n'umutuku, zose zizamukira icyarimwe. Yazamukira icyarimwe, noneho rero input bitanze ibingana, noneho imipanga nayo ikagenda igahindura icyo bita pitch mu buryo bungana. Ubwo romere hejuru iyi ntuza iyi component iri hano bayita mast niyo nyine izamuka muri gearbox igatanga ikajyana muvoma yo kwikaraga ikayijyana hejuru ku mupanga kuri hub. And then izi servo nazo zifunzeho nyine zifunze ku cyo bita swatch plate ni ifasha gutransmita muvoma yo kuzamuka no kumanuka, ikayitransmitinga muri rotary. Urumva ni ukuvuga ko iyi muvoma iki gice cya swatch plate cyo hasi bakita stationary, hanyuma iyi ngiyi ikaba rotary irikaraga. Noneho rero wambaza uti ni gute ushobora gutransmita muvoma ivuye kuri za servo noneho ukayitransmita ku kintu kikaraga? Birashoboka, ibyo ukoresha icyo gihe system harimo hano ruruma, harimo bearing hano imbere ituma mbega iyi ngiyi iba yikaraga, ikikaragana n'umupanga kuko mast irimo kwikaraga, ariko ntaho ihuriye na swatch plate. Swatch plate ifunzwe kuri iyi ngiyi bita swatch plate guide. Iyo gita guide niho ifunze kuko irazamuka ikamanuka, ariko nta ihuriye n'iyi ntuza ni shaft iyi ngiyi tubona hano ariyo ya mast, ntaho bihuriye. Imwe rero yikaraga ku giti cyayo, ariko iyi swatch plate rero kuko ariyo rotary ikaragwa n'imipanga, kuko iyi ntuzi iyi mast n'ubundi ikaraga igitwe aricyo twavuze cyitwa hub, noneho nacyo kigakaraga imipanga. Noneho kubera ko hari za pitch link zifunze hano ntabwo ziriho ubu ngubu, zavuyeho, noneho hub igakaraga swatch plate, rotary swatch plate. So nuko bimeze. Noneho rero izo za servo icyo zikora n'iki, ziragenda muvoma iyo umupilote akoze kuri input kuri cyclic cyangwa kuri collectif, ni ukuvuga ko atanga input, noneho zazamuka, noneho zasunika, noneho imipanga ikajya hejuru kubera za pitch link igahindura position. So ngarutse rero kuri uruhande ubu ngubu ngeze ahangaha, izi ngizi bazita boot, nizo guprotectinga dust kugira ngo itajyamo imbere, kuko hano dufitemo za bearing kinini, barahafunga bishoboka kugira ngo hatajyamo ivumbi, nyine bearing ikazangirika. Nicyo kuko harimo girisi, duteramo girisi hano, dore iyi ngiyi ni girisi nipo. So no kuvuga ko iyo turimo guservicinga muri normal servicing isanzwe
hano dushyiramo girisi 22 niyo ijyamo hano. So nukuvuga ko harimo bearing rero. Hano tugomba kuyisavisinga urumva kuko uko yikaraga girisi igenda isohokamo n'iki byose cyangwa isasa, ibyo tugomba buri gihe kuyimaintaininga tugashyiramo girisi. Hano rero swatch plate ukuntu zifashe hano zifatishijwe n'amaburo ni nut and bolts, hanyuma tugashyiraho icyo bita za quarter pin kugira ngo inati itazafunguka. Obviously ushyiraho to kugakaza, wanagize ugashyiraho icyo bita safety noneho kugira ngo inati kubera za vibration kugira ngo inati zitazageraho zikifungura. Tumanutse hasi rero hari icyo bita non rotating swash scissors, non rotating scissors ifata swash plate kugira ngo itikaraga, kuko iki ngiki cyose iparti kugera hejuru ni swash plate assembly, so irayifata kugira ngo itikaraga ubushaka ko kuko igomba guhama hamwe. Iyi ngiyi non rotating scissor itariho nuko ko swash plate yagira tendency yo kugendana n'imipanga ikayikaraga n'igitwe cyahaba. Ubwo rero icyo bakora ni iki, bagereza kuyifunga none igakora gusa movement yo kugenda hejuru no kumanuka ukurikije input ziba zivuye kuri za servo zinyuranye. Tumanutse hasi servo nazo ubwazo zifunze kuri casing. Iyi ngiyi bayita niyo reservoir y'amavuta, ndaza kuhagera hirya ndazenguruka. Zifunze hano hari bolt imwe ebyiri eshatu enye kuri iyi pad. Iyi ngiyi bayizita za pad niho ziba zifunze, hanyuma noneho tugashyiraho n'icyo bita locking wire yo kugira ngo aya maburo atazafunguka kubera vibration. Twarangiza icyo dukora n'iki, turahafunga tugashyiraho icyo bita PRC kugira ngo hatazinjiramo moisture cyangwa hakajyamo amazi n'indi myanda, noneho hakazaza umugesi za corrosion. Iki gipande iyi parti tureba hano yitwa manifold. Manifold rero ikora iki? Nimureba hasi navuze ibyerekeranye hydraulic pump zirapfundikiye kubera ko amatiyo yacomotse, so ntidushaka ko hajyamo imyanda, niyo mpamvu twabifunguye hariya. Aya matiyo ubundi pompe irazamuka ikagaburira system hano, noneho aya matiyo akazamuka. Iyi niyo system number 2, so iyi ngiyi automatically ni hydraulic pump number 2, noneho zikagaburira manifold. Manifold rero murabona ko hariho amatiyo atatu, harimo pressure na return. Ya pressure ni ifite size ntoya urumva uko biranditseho. Iyi nini murabona ko handitseho return. Return no kuvuga ko niyo igarura hano pressure. Iyi ngiyi ubu ni itiyo ya pressure niyo iva kuri pump. Iyi ngiyi iri hano nuko twazikuye tukazigiza hirya. Iyi ngiyi niyo iva kuri pump none zikagaburira hano kuri manifold, noneho za servo ko ari eshatu zikagenda izigaburira. Urabona iyi ngiyi itigiye hano, indi tiyo igiye ahangaha kuri iyi,